ibyago biragwira ndetse burya mujye mutinya cyane. Ngiye kuvuga ngo n'uyu nguyu ngiye kuvuga muri rusange abagore burya si abantu beza. Hari abagore rwose bagira imitima itari ya kimuntu. Maze iminsi ndimo ndagenda mbereka amakuru y'abagore ibyo bakora mu gihugu cya Uganda. Yes, ndagusuhuje nanone guhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni very frank nk'uko bisanzwe. Ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuba tayari ngo tujyane mu makuru atari hivumbi tubagezaho umunsi ku wundi. Ntibamaze kuhagera ukabafasha inyakira amajwi zawe. Imana iguhe umugisha. Ndizera ko tugiye kwatwikana twese ndetse tugakomezanya. Bwira mugenzi wawe utarakanda subscribe abikore vuba na bwangu, noneho ubundi nawe tubane mu bakora atari hivumbi. Yewe nditeguye guhita nzamuka hataza kugira unsubiza inyuma, kuko hari uburyo mujya mbona abantu tuba twamaze gutangira amakuru ukabona undaraje ati yewe rwose mwari mwansize. Rero nizere ko bitari bube, mwese muri tayari tugende. Ibyago biragwira ndetse burya mujye mutinya cyane. Ngiye kuvuga ngo n'uyu nguyu ngiye kuvuga muri rusange abagore burya si abantu beza. Hari abagore rwose bagira imitima itari ya kimuntu. Maze iminsi ndimo ndagenda mbereka amakuru y'abagore ibyo bakora mu gihugu cya Uganda. Noneho n'ubu nkuzaniye andi makuru adasanzwe, nsaba kugira ngo untege amatwi nayo ubashe uyumve. Ntimugakunde iby'intambara gusa, kandi muri abasivili abenshi nta nubwo murigera mubasha gufata imbunda ngo mwumve n'ukuntu itwika, ahubwo mugakunda iby'intambara cyane kuruta ayandi makuru. Rero mbaye ngusabye kugira ngo ntize ku matwi yawe tubashe mutujyane muri aya makuru ngiye kuba nkugeza. Hano muri Uganda hamaze gukatirwa umugore imyaka irindwi, ariko bakaba bamukatiye irindwi bitewe n'uko atigeze agerageza kugorana cyangwa kuba kurushya inkiko. Uyu mugore yafashwe mu bihe bya COVID, noneho akurikiranwaho icyaha cyo kuba yarafashe urushinge akivomamo amaraso, noneho ayo maraso agahita ayatera mu mwana wa mukeba we. Ni ukuvuga ngo umugabo wabo yari afite abagore babiri, noneho uyu nguyu wakoze iki cyaha gikomeye cyane cyo gufata amaraso ye agahita ayatera akayatera umwana w'umuhungu w'imyaka itanu. Ibi ngibi yabikoze abizi neza yuko yanduye Sida ndetse ayigendana. Noneho yivomamo amaraso akoresheje urushinge ahita ayatera muri uyu mwana w'imyaka itanu w'umuziranenge udafite n'icyaha yaba yaramukoreye. Amaze kuyamutera, ibintu bitangaje cyane, haburyo abana ni gake cyane ushobora kumukorera ikintu akacyicarana akaba yaceceka. Nyuma ise ntabwo yari ahari, nibwo ise yaje kuza w'uyu mwana, ariko uyu mwana yabanaga n'uyu mukeba we. Noneho nibwo yaje, amaze kuhagera umwana urabize abana bakunda kuvuga cyane, abiganirira papa we amubwira ko nyina yamuteye urushinge. Ariko mu kumutera urushinge yari azi niba yamuteye amaraso cyangwa yamuteye iki, ahubwo akimara kubimubwira yamubajije ukuntu byari bimeze n'ukuntu byagenze. Umwana amubwira yuko yabonye afata akantu kurushinge nyine ngo arabanza arakitera, maze kukitera ngo ahita akururiramo amaraso, noneho nawe ahita ngo arumutera. Uyu ni umwana wabashije kubibwira papa we. Amaze kubimubwira umugabo yabaye nk'ugwa igihumura, kandi abizi neza we n'umugore we ko byarangiye kera bategereje itariki yo kwivira ku isi. Ni ukuvuga ngo noneho yumva arababaye, kandi yari abizi neza ko uyu mwana w'imyaka itanu atarwaye habe na kato, nta sida yari afite, kuko uyu mugore wakoze ibi ngibi ntabwo yari nyina, ahubwo ni uwa mukeba we. Kugeza ubu ngubu ayo ni amwe mu makuru yakomeje kugenda asubirwaho, ndetse abanyayuganda bakomeza gukomentinga bavuga ngo ni gute umuntu yakora icyaha nk'iki ngiki, bakaba bamuha imyaka irindwi y'igifungo. Ariko ibi byose bugendera ku mategeko agenga igihugu ndetse n'amategeko ari mu igazeti ya leta ahana icyo cyaha. Rero bagiye kureba basanze iki cyaha kimeze nk'iki ngiki, byanze bikunze kitarenza imyaka icumi.
niko mu mategeko ya Uganda bivuga kandi ubwo bamukatiraga iki gihano uyu mugore kuva ngo yafatwa ntabwo yigeze arushya inkiko habe na gatoya ngo aguriko icyo bamubajaga cyose aziko yagikoze yarakemeye ibi rero byatumye abacamanza bamurebera mu ndererwamo y'impuhwe noneho baravuga bati uyu muntu ntiyigeze aturushya aho kugira ngo tumutere imyaka 10 afunzwe noneho anirwariye sida reka tumushiriremo imiyaga byibuze tumufunge imyaka 7 uyu mugore abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga bavugaga batubundi yarakuye burundu abandi imyaka 30 abandi imyaka 20 ariko ntabwo burya urukiko rukora nk'ibitekerezo by'abantu cyangwa ngo rigendere ku bitekerezo by'abantu ruba rufite ukuntu ruba ruri rugomba guca izimanza ibi ngibi nyuma yuko byari bimaze kuba uyu mwana bamaze kumutera uru rushinge umugabo yahise akora ibishoboka byose ahamagara bamudugudu ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo yabanje guhamagara abayobozi bo mu kagari noneho mu kubahamagara ababwira ikibazo cyabaye ku mwana we bamaze kubyumva ndetse n'umugore ari aho ngaho atanabihakana nibwo abamudugudu bahise bamubwira ubwo ni ukuvuga abayobozi b'akagari baramubwira bati iki kibazo rero kirakomeye twebwe nta kintu dushobora kugikoraho ibibazo dukemura ni ibibazo bisanzwe byo mu mago ndetse n'ibindi biba byoroheje naho iki ngiki ndabona ari icya polisi ntabwo ari icyanjye bw'umugabo abayobozi b'akagari nibo bahise bihamagarira polisi noneho polisi nayo ije ikubita ipingu uyu mugore nibwo bamushyise bamufata noneho bamujyana muri polisi batangira kumukurikirana ubushinjacyaha bukora akazi kabwo kugeza ubu ngubu rero uyu mugore yitwa Colin Odieke akaba avuka mu majyaruguru ya Uganda muri Zarira niyo yavuka ndetse ni n'umuturage waho ariko ibi byose nubwo byabaye umugore yireguje avuga ko iyi sida yanduye yayandujwe n'umugabo we ati kandi buri gihe aho yamwandurije ngo yahoraga amubwira ati warambabaje ubuzima bwanjye bwose nanjye uko bizagenda kose sinzabura ikintu nzagukorera kikakubabaza ndetse ngo nubwo babanaga yamaze kubona yuko yamuteye sida uyu mugabo nta gihe yabaga igihe cyose ngo uyu mugore yahoraga ari aho ngaho ubona atishimye ngo ariko cyane ku mutima we ngafite ikintu kimeze nk'igisebe kitajya gikira ibi byose yabivugaga abibwira abacamanza ababwira ati jyewe sida ntayo nazanye uyu mugabo yansanze rwose ntaranasamba na nkipfutse nkiri vierge ati rwose tunda ryanjye ryari rikiri rizima nta kibazo na kimwe nta mugabo ryari ryarigeze guhura na ariko itunda ryanjye umugabo niwe warikuyeho abasha kurisandaza noneho amaze kurisandaza nta kindi cyakurikiyeho ahita nantera sida nanjye rero kuva icyo gihe mbana n'akababaro kenshi cyane ku byo yankoreye kandi yarabize ibi rero sinabikoranye umutima mubi ahubwo natekerezaga ikintu nshobora kuba nakorera uyu mugabo nawe akazababara kuko urumva uburwayi niwe wabunzaniye kandi natekerezaga ikintu namukorera nawe akajya yicara agitekereza nanjye ndakibura ngayo nguko rero murumva muri Uganda rwose naho ibintu birimo birafata intera iby'abagore n'abagabo n'ibindi bindi nta munsi n'umwe ubutashobora kuhumva inkuru idasanzwe niyo mpamvu nkubwira nti mujye mutega amatwi mujye mutega amatwi mwumva amakuru kandi kindi mujye muba muri hafi cyane n'abana banyu mubacunge kuko urumva niba uyu yarakoze ibi ngibi nawe ujye uba uri tayari cyane umwana umuhozaho ijisho n'umuturanyi cyangwa n'umuboyi ukoresha mu rugo cyangwa umukozi wo mu rugo hari igihe yaba yariyanduriye uyu mujyo wa sida noneho akaba nawe yanabikora ibi bintu akanduza umwana wawe utabizi ngayo nguko reka twirukanke tujye mu yandi makuru ayo nayo nari nkuzaniye adasanzwe.